ko kuri hafi yacu Nyagasani, dufashe kwibanira nawe. Ko kuri hafi yacu Nyagasani, dufashe kwibanira nawe. Uhoraho, ninde ukwiye kwinjira mu ngoro yawe? N'umuntu utajorwa mu mibereho ye, agakurikiza ubutabera, kandi akavugisha ukuri ku mutima we. Ko kuri hafi yacu Nyagasani, dufashe kwibanira nawe. Ntagirira abandi nabi, cyangwa ngo yihe gusebya mugenzi we. Uwo muntu arebana agasuzuguro wigize ruvumwa, maze akubaha abatinya Uhoraho. Ko kuri hafi yacu Nyagasani, dufashe kwibanira nawe. Iyo agurije undi ntamutegaho urwunguko, ntiyemera ruswa ngo arenganye utacumuye. Ugenza atyo wese azahora ari indatsimburwa. Ko kuri hafi yacu Nyagasani, dufashe kwibanira nawe. Ko kuri hafi yacu Nyagasani, dufashe kwibanira nawe. Ko kuri hafi yacu Nyagasani, dufashe kwibanira nawe.